Attention Murera. Attention, reka turebe Rayon Sport bazamutse imbere zo Bedi Biramahira, umucunguzi wa Forunganye. Biramahira Bedi, vanaho masike turakuzi, vana iyo masike iri ku isura, turabizi ko uri Forunganye, wiyoberanyije mu by'ukuri. Mbega igitego cyiza! Stade Umuganda bareyo bahagurutse, amabendera ari hejuru. Biramahira Bedi ni ryari uzareka gutsinda ibitego? Arimo aratsinda ibitego byinshi, n'ikindi gitego n'ayandi mashyi y'abareyo. Aka kanya muri live score Ruvuyanga, Biramahira Bedi asubije Rayon Sport ku rutonde rwa shampiyona nk'umwami uyoboye kuri uyu munota tuvugana. Rayon Sport 1, Etincelle 0. Fimbo kina, attention. Attention, Kefe wenyine mbere zo Bedi Biramahire bakora amakosa sa kipe Etincelle, baca bakina umupira Kave kabashaka kubita rambe barawuburosa, kipe Etincelle ikava yisanga mu rugaga Mahina wenyine, yanga kwikunda, yanga kwigwiza imitungo yose. Arangije abwira Bedi Biramahire ati uyu mutungo ngomba kuwusaranganya n'abareba bakurikiye Radiyo Rwanda. Amucomekera pase y'ikinyejana mu rubuga rwa Mahina hagati y'abakinnyi basore b'ikipe Etincelle, uwo bita Bedi Biramahire areba umuzamu Mayize uburyo ahagaze, amupurasa umupira hepfo mu nshonda, umuzamu w'ikipe Etincelle agwa ruguru. Rayon Sport 2, Etincelle 0, barayirangije. Wow, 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 sensational! Nimwumve inyuma yanjye, ayo ni amashyi y'abareyo barimo barasingiza ikipe yabo hano, y'amashyi kabisa. Isaro ry'Inyanza Rayon Sport bongera gukonfirima ku mwanya wa mbere.